Agahinda ka Elina. Makula mpenya. Agahinda ka Elina. Aga. Allô? Ariya makuru. Ni meza mama rumeze ute? Sha meze. Nyine natwe twari turi aho nta kibazo kutuje cyane. Cya nta kibazo, meze neza. Wambabariye ko nkuzi ko buriya ari bimwe byaba wihagazeho, ndakuzi tumaranye igihe imeze neza, mba mbizi no kuri telefone twaba turi kumwe, twaba tutari kumwe, ariko ndakumva nta kuraje ko wagiye umbwira. Sha meze neza. Uri kurira? Sha mama rero. Ndaceceka nanjye ndatuma mbwira kuri telefone wambwira n'ibiki. Sha nta kibazo. Wambabarira ugatuma nanjye ndira. Chérie, wambabariye kuko ntasinzira, mbabarira, mbabarira, ndakwiriza, mbwira ikintu wambabarira cyangwa naraje nimeze neza nta. Eveline, bite? Makuru ki? Ko ngukeneye muri ofisi se? Bakana gukeneye. Sawa. Alo? Ndaje, ngiye kukugeraho nonaha mu kanya. Sori, ndaje. Masami, meze gute se? Umeze ute? Nta kibazo. Ugiye se uri kwihuta? Ndagiye, hari umuntu ugiye kureba dukorana, mpite manuka njye mu kazi. Ko nashakaga ko tuvugana. Tuvugana? Tuvugana iki? Nashakaga umuha amafaranga. Agenda gute? Ukasangira amafaranga kuko akenerwa cyane koko. Nashakaga umuha amafaranga yo gukoresha. Yo gukoresha? Sawa, ndibuze kuyaguhereza. Oya papa Soni, mbabarira pe, mbabarira, shaka amafaranga. Urabizi ntabwo nkunda kukubona. Uba uri kumbwira ngo akazi iki n'iki, mbabarira. None se hari undi mugore mfite ku buryo udakunze kumbona? Uraza kumbonaho, nta kibazo. Papa Soni, wambabariye ko nshaka amafaranga. Buriya reka nkubwire papa Soni, reka nkubwire ibintu buri kunkorera. Ubu ngubu tuvugana nta nshuti n'imwe nkigira. Na wa wundi waje hano ngo ni Claudine naramukweretse. Nkubwiye ko nsigaye nanamuhamagara ntanyitabe. Ngo wagira ngo nsigaye mpinga, ngo sinyitaho, ngo wagira ngo papa Soni, Rekana n'abo mbabarira. ngabo, abo nibo bazakubakira. Ntukajye ugendera ku mabwire. Niba ukeneye amafaranga ndaza kuyaguhereza nimugoroba. Nta kibazo, ntabwo ndabagenda, ariko mbabarira umpe amafaranga basi, ngewe hari nshaka kwitaho pe. Nanjye usiko nsigaye nirara nanjye nkiyoberwa. Ayo mafaranga ushaka kuyakoresha Ibaze ukuntu ushaka navuye angahe? Nshaka byibuze nka 70 yonyine, 70 yonyine. 70 urayikoze iki? Papa Sani, Ko mbizi neza ko ayo utanga ariyo menshi, 70,000 niko ugiye kumbaza impamvu? Uri kudusondeka 70,000. Ujye unsaba amafaranga umbwire n'ikintu ugiye kuyakoresha, turi kumvikana? Papa Sani, ngiye gusuka, ngiye kwiyitaho, ngiye kugura utumake-up twa tundi. Kandi buriya hari undi niko bidashoboka, buriya ariko buriya ejo nzareba ukuntu ugira, ariko ndakwizeza, mbabarira wihangane utazabika umutima, bizananira. Sinakora iki? Mama yironge byaracanze, abe nabuze icyo nakora. Agahinda kenshi, ariko ihangane, narabibonye nkurikije ukuntu mwari mumeze, yamaze mu minsi nuko, ariko ihangana ku gahinda kazashira, ni ukuri ndakwinginze pe. Ese ubu nzakora iki? Njye byaracanze, nabuze nuko nabibwira mama. Ihangane basi, ceceka, ceceka, tuvugane neza utari kurira, uri kurira ugatuma nanjye nshaka kurira neza, ubwo uragira ngo tugenze. Ese ubu nzabibwira mama koko? Nakubwira, dore niyo mpamvu nanjye nshaka ko tuvugana utari kurira, kugira ngo turebe uko icyo kibazo cyagera, kuko ntabwo waba uri kumwe n'umugabo uhora ugutera agahinda kuriya, ntabwo byashoboka. Rero babarira, uceceke, wihangane, utuze, uceceke, njyewe nzashaka ukuntu mugeraho, ibyo ngibyo tubiganireho, turebe niba kuko twese tubibwira mama cyangwa se twashaka ukundi kuntu twabigenza. Ejo wageze ukanibana, Eri, ni ibintu bishoboka, wageze ukanibana ugashaka icyo ukora. Sha Mahiro, sinzi icyo nakora. Basi umva nkubwire, ejo uzashaka ukuntu ugeraho ngaho, ariko umbabarire wihangane, wihangane pe, wihangane, ndabika kuganza ko kazashira, ihangane, ihangane. Hariho benshi nawe, ariko nyine barihangana bakabicamo, kandi iyo tugeze bagera ku ntsinzi, ndabizi ko nawe bizashira, ihangane, ejo uzashaka ukuntu ugeraho, shira ibyo. Sawa basi, nta kibazo. Waba ari guceceke, umbabarire wihangane pe. Singire neza. Yewe. Amakuru ni meza. Mu kazi bimeze bite? Akazi biragenda. Okay. Bon. Wamenye ko manager namwirukanye? Ntabyo narinzi. Ntabwo yari uzi. Yego. Manager naramwirukanye. Ariko ndagira ngo usabe akantu kamwe, sibyo? Nta kibazo. Ndabizi urashoboye, kiri muziho ubunyangamugayo n'ubupfura, sibyo? Yego. Mu gihe manager tutarabona undi wo gusimbuza uriya, birashoboka ko waba uje uwari uriya yakoraga, nibura ukabisarangatanya kugira ngo mu kazi hataza kugaragara nk'icyuho. Nta kibazo, ndakora uko nshoboye. Urumva ari buze kubishobora? Ndagerageza. Ntabwo uri buze gutinda, kuko nabonye uriya afite amanyanga menshi, hari ukuntu nabonaga ari kwitwara nabi mu bakozi n'ibiki n'ibiki, ushaka kuzamura umutwe no gutanga amategeko ntamuhaye, sibyo? Namuhaga amategeko nawe akimenyeraho ibindi, kandi buriya mu kazi biba bisaba ngo mukorane mu buryo bwuzuye, sibyo? Ntabwo akazi ari intambara. Nari maze iminsi n'ubundi mbibona. Ubwo rero nabonye biriya ntaho byatuvana, nta naho byatugeza, mpitamo kumwirukana. Mu gihe rero ataraza, sibyo, wakwiriye kumfasha nibura ukaba uje uwarore yajuraga byose, ukagerageza kubisarangatanya. Ndagerageza, ariko nawe ukoresha uburyo ki muri buzima. Oya, ndabikora, ntabwo biri burenze iminsi 2, 3 ntaraza undi. Sawa, nicyo nagira ngo nkubwire, subira mu kazi. Sawa, urakoze. Izo makeup ugura buri munsi 70,000 byose urabigura makeup? Papa Sani, wamba urikama amahoro. Nakubwiye yuko makeup naguze bambwiye ko ziciriritse, kandi nanjye nshaka gusa neza. Umva gahunda ihari rero, amafaranga nzaguhereza ejo, reka nigire mu Papa, umva nkubwiye, utankoraga. Papa Sani, ntabwo urava mfitamo amafaranga, ayo utangaguza ni menshi. Buri ushaka kugera kuki? Ayo ntagaguzanye atagaguza mu buhe buryo? Ushaka kumpa amafaranga, ndabizi 70,000 ni duke, kuko ayo utanga ni menshi. Mereza, ntabwo urava mutayampaye. Ntabwo ndi buve hano ntayaguhaye. Naguha. Ayo ntagaguza ni menshi, mba natagaguje mu buhe buryo? Umva nkubwire, Isimbi uramuzi? Siyaje hano nkamukwereka wubwe, naramuhamagara arambwira ati ntuzongere na rimwe kumpamagara utari wasa neza ngo umere nk'abagore nk'abandi. Narakubwiye ngo uwo Isimbi ntabwo muzi, turi kumvikana? Papa Sani, ntuneshe umutwe, ntabwo urava. Mama Sani, usigaye unsaba amafaranga. Mama Sani, ni wowe usigaye unsaba amafaranga muri ubu buryo, ushaka no kurwana nanjye. Nsaba amafaranga ushaka kurwana nanjye. Mama Sani, Papa Sani, mereza amafaranga. Mama Sani, ndakubita, reka njye mu kazi, amafaranga nzaguhereza ejo. Papa Sani, nshaka amafaranga none. Barazinzira wowe. Mama Sani, ntabwo. Mama Sani, uba uri mu biki kwanza wowe? Ndi kukubwira ngo amafaranga ndi buze kuguhereza. Mereza amafaranga yanjye Papa Sani. Ntayo ndi buguhereze none. Uri kunsaba amafaranga ngaho ayanyinditse wowe. Papa Sani, babarira tubyoroshye, mbara tubyoroshye. Mereza amafaranga nzaguhereza ejo, turi kumvikana, ujye unyumva. Papa Sani, mva nkubwire, wanyica wagira ute, ntabwo ufana utanga amafaranga. Gira vuba. Uri no kunsaka wowe. Papa Sani, mereza. Uri no kunsaka. Uri kunsaka. Uri kunsaka. Uri kunsaka. Uri kunsaka. Uri kunsaka. Buri ubona wandusha imbaraga wowe. Ugashaka no kurwana nanjye. Nzaguhereza amafaranga ejo. Tuza usigare mu rugo, amafaranga nzaguhereza ejo nigire mu. Nta mafaranga mfite. Kugeza iyi saha noneho nta mafaranga mfite. Kanjye mu kazi. Reka njye mu kazi. Turirwana hano urakoropa noze Papa Sani, naguhana urajya. Nta hantu ujya. Ubwo nawe uragumaho. Cyangwa se njye no kuryama nawe bikore, ukorope woze unamesize. Anaya kasimba niriwe wirirwa ucumbise ugenda uhereza indaya, njyewe umugore nirirwa n'icyano ngutekera ukagangatwa. Babarira. Mama Sani, niba unyinya amafaranga urantekera nkagira ute? Ukarya ukangatwa. Urantekera. Papa Sani, babarira. Urantekera nkangatwa. Urantekera nkangatwa. Urantekera nkangatwa wowe. Urantekera nkangatwa. Urantekera nkagira ute? Papa Sani, ibi ngibi byo kitagukubita wowe. Utangiye kujya unyubahuka. Nushaka unyeke, ariko ni ahantu ujya turirwanaho. Akabagabo bararuha kabisa. Ubu ijambo woze. Ubu sinaruha. Nawe wumva imvune nirirwamo. Wirirwa mu ndege zitaga gusuheza amafaranga, uswara kimwe cyose bitsamura ukikiza. Ariko njye nirwa dushyira hano. Uretse amafaranga unsaba yo gupfisha ubusa, hari icyo wigeze umburana? Karibu. Waje. Watinze kumpamagara. Kandi ntabwo waje kuri moto se, Moto gusa twavuga bijyanye. Ariko kumbobera buri kanya weho. Mu kanya umaze kumbobera. Umva nigire mu kazi kwanza. Papa Sani, ibyo uri kumbwira byose ntabwo ndi kubyumva. Nta hantu ujya. Mubwiye ko ikibazo cyawe ndagikemura nimugoroba. Nakubwiye ngo ntabwo. Kugeza iyi saha nagufata n'amafaranga. Nigire mu kazi. Rero munsi muri izi ntebe niho turagirira. None se urabona tudafite ibyuma kuko si umeze ute? Ejo ndaho. Umeze neza? Uko ubu nzize nikonde nyine. Ndabona nta kibazo. Rero natinze kwa Supuriyani ndi gusoma akacupa, ngira ndi gutegeza kuri mama, ngaja ndareba kuri telefone, kico kikumpamagara cyo ni cyane. Umva, akoresha igihe umpa amafaranga vuba. Mama ndamubeshye ngo abashuti bo muri kopera bari kumushaka, kandi ntabwo bari kumushaka. Urugabo ngo amafaranga duhite tubwira baba tu ataza tusangamo ikibazo. Hajya wambwiye gushaka ngahe? Nshaka 100,000, siko wambwiye se? Menya ko mbikuje make. Katurebe. Ni makeya. Urayankirira no kuri telefone. Tujya kureba umunji ni Oya, umunji. nta kibazo, ndakwereka ukuntu babikora. Umunjindi niwe ubikoraga. Ndetse ngwereke, iri ni 10, iri ni ubwo bangahe? 20. Yego, dore n'agandi. 30. Yego, dore n'agandi. 40. Yego, Shinda kwa Supuriyani mbashideni nose ndatandaga. Aya yama. Oya da. None se Numba neza niho nagavuga. None se ubwo wowe twumvikanye ko ugiye kumpereza amafaranga, none ubwo se nutabanza ngo unshimishe, ngenda gushimisha gute? Wihangane unjimishe, nanjye singushimishe ku twa mbere, si ubundi kuva igihe nakurunduriye amafaranga utaragira. Uyareka ibyo kuri telefone, tutubetse kuri telefone ho wenda nitubwira ushaka. Si ugiye kundakaza nonaha? Ondokaraka. Uratuma ntajya no muri mode yo kugukorera ibintu ushaka. Wowe mpereza amafaranga hanyuma. Rero ngiye kuguha ingwate. Okay, iyo ngwate. Ngiye kuguha ingwate. Telefone ko kiriya gikecuru kiyizi, ngiye kuguhereza ikode. Iki? Rino kode. Ikote si kikote wagira ngo ntazi ukuntu kimeze. Rino kote nariguriye mu Mbabarira, iryo kote ryawe urabona ndari maze ikimuzigo, tuvugishije ukuri. Ufashe zino nkweto. Ariko mana yemenare, ah, jyana hirya. Zino nkweto n'umwami ku buhe bwami yazambayeho, nganzwe uvuge kuze uri kuzazihereza Ndazimaze iki? Uri kujaja urazambara uri hano iwanyu, ariko si kagasatsi kawe ni keza, ariko ihangane tuje. Ikintu tugiye kumvikana ni kimwe. Yego. Mpereza amafaranga kuri telefone, waje twabivuganye neza. Mpereza amafaranga kuri telefone 50,000, ubundi deal dufitanye njyewe nawe. Nyine reka tubanje none igihe ndaba ndibuka bakaba bwa kabiri. Wese untoroka. Oya da, ntabwo ndagutoroka. Ubu si ndagutoroka gute? Ubu si ugwedetse hano nova mu buno gute? Ahubwo reka tumanze wenda ngutikure rimwe, wenda ninga bakaba bwa kabiri niho turagira ute. Ubwo uravuze ati niboneye akana ngiye koshya. Ariko uri keza. Nkabeshye ngende nkahereza utu dufaranga dukeya, ubundi niturangiza Ariko ibyanjye mpite nisohokera. Uri gutogota gucumanza uhere ku mafaranga naguha. Koko amafaranga wampaye se tubari bya nonaha, ibyo bya kera tubyihorere. Reba. Mpereza amafaranga si twumvikanye? Reba fanta zose wahohomeye, reba Nanjye inkoko zose nayikugurira naguhaye. Nanjye nayikugurira, ayo wampaye ntabwo yampfiriye Ugakuye gusa. he? Aho ukihanganira biravuga. Reba amafaranga yose igenda agaguhereye, none urakomeza ndakomeza kurundurira, biragenda ute? Ese se wayanyemereye? Ariko gahura n'amacinya mbamba amafaranga yanjye. Reba amafaranga nzigaranye mu biva bwose bw'ubwenge. Oya. Nyine umva umbwire muzehe, umva umbwire. Umva. Umva umbwire ibintu byo kurakara aho ye. Oya. Guhera noneho amafaranga yose naguhaye maze guheza 800,000, none nguhaye 50,000, nzigaranye 5000, kandi ngwe kwa Supiriyani mbashe agacupa. Mbwire, si wandeba, si waje kundeba, si njye waje kureba. Mbwira uri kunga tuje kuryama. Umva nyine nkubwire. Yego. Umva nkubwire, sibyo? Uri kumva utwo Wowe uri kumva? Yego. Amafaranga yo nta n'ikibazo, wazampa n'ayandi, ubundi ntukajye urakara. Si uko si nta kibazo pe oh. Mana kuko, mana kuko ngiye kuzasara ibi ni ibiki? Nta kibazo noneho. Nta kibazo uyu munsi kabisa, ninjye nawe kananagufashaho. Urabona ari Oya da, ino ngofero ndayikuramo. Ese uri Kubiri. kumva birakunda unambaye iyi ngofero? Ahubwo reka nkubwire, manzo nsome hano rero. Ako sikura n'icyo gikombe. Aha.